Marithe ati tugiye kwiga ukuntu wacuranga ese ah style rumba ese rumba wayicuranga gute mu manota wenda yahe nibyo tugiye kwiga urabona dufashe note ya le cyangwa se du naho nkuvuga ngo nugucuranga iyi ni rimwe gatanu kane 1 5 4 1 5 ndeshije kugira ngo umuntu wese abashe kureba ese metezi igenda gute urutoki toki rwa gatatu Thank you.
ukayicuranga muri ubwo buryo note ya G ariko ugashyiraho urutoki rwa kane ukabifata ukuntu nyine kuvuga ngo none turabona ko ari kuri string ya kane hano ni ya kabiri hanyuma hano ni ya gatatu pinki hano hari ukuntu uyijyana se wayijyana ute wayifata ute hari wayi ushobora kuyifata ifata uko bitegetswe cyangwa se bigomba kugenda akaboko ugashyira hano ukagafatishaho hanyuma ukagenda uzi aka kantu ubwo urumva ko ukaraga umuzi yarabizamo Thank you.
murakoze cyane gukurikira iri somo ese rumba wacurangute turabakunda komeze murebe ukore subscribe ukore share